Ariko nyirabutarure yaribonye umurimo wari ugeze aha ngaha none ndebera aho umugenda yawushize ariko ibintu ntabyumvikana acunga umuntu amaze arwari narangiza murengerere ibi ntabwo byumvikana nanjye bishimo ndabindandura minge murimo wongerera ubutwari oya rwose ibi bintu ntabwo byumvikana ukuntu nyirabutarure yandengerera uyibonye mishire nuka n'umucecuru buretse turahangana agende hajya ngo ni ibi bishyimbo rero inzira yarira aho umugenda aruraha none ubutaka yarabutwaye yaba yaribonye rwose ibi bintu ntago byumvikana buretse arambona mugabo wanjye reka nzaze sajye kuza no mu murima nyirabutaru urugenge ubu madamu we ntago umubyizi yari yawugirara umukecuru atinyuka turengere umurimo wari ugeze aha ariko ndebe madamu we atinyuke ko ntabwo bibaho wakoze madamu nakoze si kiwegenda wambwire ngo uraje ubu aya masaha niyo bazira mu murimo k'abagore b'ikigihe rero muransetsaga ntusaga amasaha wowe wagezemo wakoze nakoze iki usuri ko nahinze yagira imwe nahinga amasegonda atarenze atanu nigihe ugiye kumbwira ko manzure ibintu nyirabutarure yadukoreye nibyo nayo ndi kureba yakoze ibiki nyereka ikintu nyereka ahantu yahereye oya rero aho umugenda wari uciriye oya iri taka ndarigarura iri taka ngo wambe ndigarure nyirabutarure ntabwo yanyira ntabwo yanyira mama wawe ra umbwire ngo mama wanjye ari kundegerera gute mama wanjye ari kundegerera gute Isuka nani kintu iri kumfasha zanani uku kwaba ari ugukabiriza kabisa nyirabutarure arengere yongera mfatira umurimo ubutaka busubize muku nawe ugira ngo ntabwo ari inzara y'ibyo ngibyo ntabwo ugira ndebera bacunga umuntu arwaye barangiza banamwiba ubutaka nje ndarangiza n'ibi ngibi ndashaka kumukura iwe asansobanurira ukuntu batugabanyije iyi sambi ikaba yongeye guhura n'iyi oya uyu mukecuru we nanjye yanyobe umuntu araguhaka n'isubizo mureke jewe arambona ariko ibi bintu ntabwo binabaho kabisa wajya sikasika mbwira ngo natinze no guhinga abura no gushyira amafoto cyari wenda acukure n'umufurage gutandukanye ubutaka bibaho nanjye nibyo nabaze gikwibaza ntabwo bishoboka rwose nta hano bino bishimba byose nareba nabi byose ndabirandura cyangwa guha umurima guhanje nago ntabwo bibaho nibi narimba hajya muri kongo si barugaga ndamukubitisha imyase y'inkuba buretse arabibona urajya kurogesha mama wese ka ndamanyi narabibona yabintu ziko bikaze we nta kuntu nzaje ndaruha jewe ndi kuza hano ndi gushaka ukuntu nakwitera nibereho neza n'umugore narangiza azanya andengerere anjyane n'ubutaka none se yacunze turwaye nawe nimba twatinze guhinga agenje buretse urabibona ariko tuza ahubwo natariya yarabagaye egwa mama rero ahubwo ni njyewe usigaye njyenyine ubu si mbeba ntizaba icengese nyagasani hari yabaye nashatse ishyirahamwe ahubwo disi miteja ni mikuru ariko kudatambagira imyaka we uyu nawe yakerewe nkanje sidata kino kirara cyo ko ndi kubona cyagwingiye tuno dushimbo twe twarudukera emwe hari ibintu byo gutera ku mirongo nibyo byiza ku byobo none se uri kubona ibishimbo bitari kubona aho bihumekera yagize n'ibiti byiza we maze ibishimbo byarabaragiye ariko nanjye reka mbagare nanjye manudukera twiza ariko gitewe
Agent, hano tugaru butaka bwana ibyo rago bitureba twisubiza ubutaka bwacu kaminge haba oya ibi ntago bishoboka batse nkaguhenereje uri kuhenereza bimo minga bakeneye kugwena ibirindu kiraho ufata umutaka usubiza ino hejuru uri mubi ariko se ndahinga mu bishimbo ni mbirandwa ntabaradufunga ibishimbo we no butaka bwose bushishe bino bishimbo ino miteje uri kubabona byose ni ibyanje kurura ibindi nzisobanura nageze mu nzego gira vuba kana nyamara baradufunga I'm going to go to the house. Umva, reka nkubwire.
ndakubwiye ngo nje nta rukuru tugubwigeza rukwanga rusumbi josi nje kuza nabahungu banje baraguhamba ariko mana we ushabiye muko kangare anyambi kubusa imbere y'umukazana waje nari nabwiye mbika iga data we ndiga una puye reka mikore bigishuje nje kwambika abana banje amavubi data we shabiye ndakubyarutse ngubyarutse ndi mu kanyandaro ayo we awi data we I was a kid. I was so warm, get on good with my own noble. Now put them, Baba, charge them, Baba. You are young, the movie, but it's not that I'm going to be more mother. Shower with the witch in a macabre de Quiruga. You are going to go on the shabby, Maraja Dagaja. I mean, you, Murimara, who tied up with our Santa with a canoe. What is this? Ariko nyagasani ko kumuruho ni gwabirega habiraga nyirago ko ariko mana we kuna jaba nandi kugishkonyagiza ndi kujyana ikinza ni umukazana nireka gihumurima nishirye ariko sha ubwo cyakoze ntabwa bize cyakoze imana kuzi yamabyiraga itarukiriza ya guhanga mana we ariko mana ishobora byose ko ariko mana ihoraho ko rubanda rubao bara hano wagi cucu watwatewe Shambamurima. Hey. We are not going to go to the court. We are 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 going to If you want to call that G-Range, you have to come with us. Yes, we say, I am a shade of it. Heck, Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job? Why are you not going to be able to get a good job
wikumbye watunde musubize wanyu wowe irwaye hari ikintu ukora ndagusubize wanyu nimburi kumva maze kubyiba wari wabona narwaye najyama mu rugo ariko nese imbaraga zawe ni zo zanjye ukanundwa iki ntunuke ukanundwa iki ibyo nyoko imbyo nyoka ukoreye ndabibonye ntunuke sawa nimba nawe ugiye kwifatanya nawe umusange wabo ariko buretse twakora icyatuzanye inzishwa mu nzira n'ihingira kirafu basa kirahangaha kirasamye gusa ahubwo ntago nashatse nabuziyongwa ugiye kumbana nka nyirabutarure nawe duhinga umvane hamagara wapfa inyuma wayo sha mana ananyitemera rero mana yanje koko niyo kaguteye umushi ugiye kubura wunura nkwiyame buretse ariko wewe nawe mugenje Ndamunyaze amasambu nyabashize mu maboko bana banje.